bafite bakunzi ba Isibo TV aho tubaye ikaze muri iki kigano tubiri kugira no kuri Petit Seminaire Virgo Fidelis ku Karubanda aha harimo kubera imikino yo kwibuka Memorial Rutsindura niko izwi no kwibuka mu byukuri Alphonse Rutsindura wagize uruhare mu mukino wa volleyball hano mu Rwanda kugumira muri iki kigo ariko no kwibuka abasportif abavoleyeri bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 Mudo kwego rero tubonye abafana b'ikipe ya Gisagara Volleyball imwe mu makipe yashoboye kugera ku mukino wa nyuma n'abafana tumaze ni ikipe tumaze n'iminsi twumvamo ibintu bisa nk'atari umwuka mwiza ese harabura iki nico twagira ngo tuganire nabo batubwire babona ari iki kintu cyakorwa kugira ngo ibyishimo mu ikipe yabo byongere kugaruka abafana b'ikipe igiye bahisange nk'uko byahoze mu gihe kiri imbere reka duhere kuri uyu murakoze twebwe president uriho ntago tumwiyumvamo kuko icyambere imyaka maze ari perezida w'ikipe ntago turamubona adukoresha inama kandi abaperezida bamubanjirije badukoreshaga inama rimwe mu mwaka bakavuga ngo abafana muze tukicarana tugakorana inama aho bipfira tukahavuga nabaho tutabagendera neza bakahatubwira tukikosora ariko ikibazo nk'ubu naturutse Gisagara nge nitegeye kandi imbere abaperezida bamubanjirije baradutegeraga tukajya Kigali tukavayo ariko izisaha ntabwo bakidutwara icyo nicyo kibazo dufite mu bafana ba Gisagara inama nziza ikintu twumva cyakorwa ni ukwisubiraho cyangwa kegura tukamenya ko baduhaye undi mu perezida uzadukurikirana cyangwa natwe tukamukurikirana hano hari undi mufana nawe niko byumva njyewe uko mbyumva icyifuzo cyanjye ku giti cyanjye yakwegura nta kindi kintu nifuza nta yindi kometi natera icyo nshaka ni uko perezida yakwegura nibuke ko ubuyobozi bwa poti bigeze kumwirukana mukuru na dogiteri kubumwe aragaruka bukeye yaragarutse ariko kugeza uyu munota nimba umuntu tutajya tubona n'amazi yo kunywa twebwe twitegera twarangiza twaza tukabura n'amazi yo kunywa uwo muntu yaba atumariye iki nk'ikipe namwe niko mbyumva nanjye niko mbyumva na Sara ejo narafanye cyane ariko kuva naza no gufana sindamubona yicaye no muri stade nibura ngo turebe tumenye n'umuntu wari we mbere twakoraga inama y'abafana nta nama tukigira mbere umva abakinnyi bakatubwira aho tukamenya aho bibangamye abafana natwe tukamenya aho bipfira tukamenya aho dukosora ariko ubu ngubu turitegera nta mazi ntaki rye cyifuzo cyanjye numva yakwegura kuko ntago tumwiyumvamo nta nubwo natwe ntatwiyumvamo kuko se ubundi hari uruhare mugira se mu kumushyiraho ubundi ajya aha mu kumushyiraho nta ruhare tugira ntiyonago tuzi ukuntu ajyaho ukore ibyifuzo nimba ashyirwaho n'abayobozi bo hejuru bakagombye kujya abanza wenda bakareba n'abakinnyi kuva yajyaho nkubwire n'abakinnyi byarazambye abakinnyi ntagura abakinnyi bafatika nta nama igaragara mbese no mu bakinnyi ubu usanga harimo imyitambo hari igihe cyageze tukabona Gisagara niyo kipe ya mbere mu buryo butagibwaho impaka nta mukeye bifite ariko urabona ko ubu bimaze gutsindwa na polisi inshuro ebyiri yikurikiranya muri shampiyona ndetse no mu irushanwa ejo hashize wenda ubu bagiye kugera ku finali twamenye ibikurikiye kuri make gusa nka mubona n'ikipe yisubije ikipe inyuma mu buryo utanakumva byarazambye mbega byarazambye ugore yavuga ko adashoboye cyangwa akavuga ko ari bambona aba ashaka inyungu ze bwite adashaka inyungu za rusange hano hari undi mufana nawe turi kwirinda kuvuga amazina yabo ku mpamvu zabo bwite gusa bo baraganira gusa kuko bahagarara abandi bafana benshi bagiye bifuza ko twabaganiriza kugira ngo tumenye uko bafata umwuka uri muri Gisagara mu minsi ya none nk'ikipe ya vole yari icyitegezo mu minsi ishize ubu ngubu bikaba bisa nk'aho bitari kugenda neza urebye uko babivuze perezida urebye ntabwo tumushaka ntabwo urebye arimo yaba ayobora neza urebye umuntu wari mwiza nk'umuperezida akiriho yari uwo bita gasaza niho duheruka ibyishimo muri Gisagara kuko uwo muperezida provisi ntituramubona nka gasaza yajyaga tujyana nk'ahantu wenda tugakora nk'inama uko nako nk'aho ibyishimo ariko urebye ibyishimo ku Gisagara ubu twarabibuze ubona ko twakonje ngo organizwe nande kuko ubu nababonye barimo urimo gufana nubwo nze mutambaye bisa nk'uko najya kumubona mu minsi yashize ubu twebwe ni uko tuyikunda nyine nk'ikipe yacu tukayiga inyuma ntabwo twayireka nubwo harimo wenda uwo muperezida atarimo abigendesha neza ahubwo icyifuzo ni uko
yakwisubireho cyangwa bakamuhindura kuko ntago turimo twishima nk'abafana kuba twaje n'ubu twitegeye nuko ari ukugira ngo nyine nk'ikipe yacu dukunda tuyigomeze tuzayigwa inyuma ariko perezida bura yakwego bigaragara ko hari abafana ariko ngo wenda ari kumwe mu cyakumwe ifite ubushobozi mu bushakisho ubu nuko ngo hari abandi noneho babuze n'ubwo bushobozi bigumira atari uko bashaka kwigumira mu rugo rw'abantu benshi barahari ntago ari ukutwanganaga twatangiye turi abafana bagera nko muri 60-70 noneho nako turi imbarwa bari hano urabona turi kugeze nko muri 6 urumva kubera iyo mpamvu umuperezida nyine ntabwo wanga arita ku mufana ubwo twakoraga nk'inama nk'abayobozi bagakiza bikimeze neza ariko nta muyobozi ukihagera nyine ni ukwisezera mbega muri makeya bibaye byiza perezida yakwegura cyangwa se akisubiraho abanyagisagara tukongera tukabona ibyishimo ndumva nta kindi twe twifuza ariko hari undi mufana nawe hano reka twumve igitekerezo birababaje kubona ikipe ya gatatu muri Afurika dusigaye dukubitwa na polisi ishinzwe ejo bundi ikadukubita pepe ikadutsinda ikongera ikanadusubira ubu tugiye gukina ntabwo tugiye kumva birababaje no kubona perezida ntabwo tumuzi duheruka gutumva ngo ni korovisi korovisi ntabwo tumuzi mu kumwumva gutyo ntabwo ndamubona yicaye muri sitade mu mugore kandi ngenda umufana w'ikipe ya Gisagara buri cyifuzo cyawe ni ikihe kuri ino sitasiyo irimo iki icyifuzo cyanjye ni uko perezida yakegura akagenda bagashyiraho ubushobozi nk'uko gasaza yabikoraga akaduha ibyishimo urimo kimwe mu mufana wa korovisi we mwe mufata nk'udashoboye ntagashoboye na yego ibyifuzo by'abafana ukuriye wabyumvise wabiteze amatwi sinabasaba gusa n'abandi twagiye tuganira bakatubwira uko babibona wowe nk'umuyobozi bakuriye ni ikihe kintu ubona cyakorwa mu ikipe ya Gisagara kugira ngo abafana bongere bahuze umwuka n'ikipe muri rusange okay murakoze ikintu navuga nk'umuntu ukuriye abafana ba GVC iyi kipe nyifannye imyaka igera muri indwi kuva yagashingwa barayiherekeje Uganda Kirehe za Kigali ntacyo tutakoze rero Gisagara yashinzwe mu buryo bwo kugira ngo abanyagisagara bishime ariko aho bigeze ni uko abanyagisagara batakibona ibyishimo bari bakeneye ikihari rero ni uko nk'akarere gakuriye abaturage byaba ngombwa yuko bareba bagahindura aho bitagenda neza bakongeramo imbaraga byaba na ngombwa babone yuko ibintu bitari kugenda neza ibintu bikaba byahinduka abanyagisagara bakongera kugira ibyishimo kandi Gisagara tugakomeza kuba urugero rw'ibishoboka kuko n'undi twatangiye tugakomeza kubijyamo neza kandi nk'uko Gisagara ari igicumbi cya volleyball tugakomeza gushingira kuri icyo kintu n'uwo musingi kugira ngo tukomeze kwesingira gusa nk'aho bakuriyeyo tugerageza turumva neza ukuze aho bakohereza iyo uhagiye bakohereje bakaguha ibyifuzo bigarukira iyo banyohereje bite ko perezida kuva yakajyaho ni perezida w'abafana ariko nta gihe na kimwe yari bwifuze ko twakorana inama kugira ngo yumve ibyifuzo by'abafana icyo rero nkabona nk'imbogamizi kugira ngo ejo bigombe gukosoka kugira ngo ba baturage bantumye bafite ibyifuzo byo kuhagera kugera kwa perezida kugira ngo bibashe gukosoka bitarenga amasaha atararenga bikomeje kwanga mu bizagenda bikomeje kwanga turashimenya ko wa Repubulika baduhaye stade bikaba ngombwa yuko abanyagisagara baboneho kwishimira ubwo rero aho kugira ngo abanyagisagara babure ibyishimo byaba ngombwa yuko ubuyobozi buhinduka kugira ngo abanyagisagara bakomeze kugira ibyishimo ari ibyo ubwo tuzakomeza gukurikira tubaze wenda n'ubuyobozi bw'akarere kuko iki kibazo kibuze igihe kirekire ubwo reka tujye gukurikira uno mukino wanyu kandi turabashimira ko mwemeye kuduha uyu mwanya wanyu kuko hari mwebwe mushoboye kugaragara hari abatagaragara ariko hari n'abaherutse kumanika ikitambaro nka banderoli muri jimunazi bagaragaza ko batabyishimira uko bitamenyekanye ariko ikigaragara cyo ni uko igihushwa n'uko umwuka utari mwiza mu kigo Gisagara cyane rwose umwuka ntabwo ari mwiza kuko natwe ntabwo turamenya umuntu amanitse banderoli ariko yaramanitswe ariyo itangazo ko perezida batabyishimiye ikigaruka yakwegura ubwo rero bibaye ngombwa nk'abayobozi badukuriye barebera abaturage bakabishyira mu bikorwa cyangwa se bakisubiramo byaba byiza kurushaho nibyo rero ubwo numvise ibitekerezo by'abafana b'ikipe ya Gisagara ibyifuzo ku ikipe yabo ya vole ubwo ubuyobozi bw'akarere nabwo tuzakwigira mu minsi iri imbere twumve niba koko nabo bufata mu buremere kuko aba bafana babyifuza
Kigali Regis Muramira uvuga Sportive hano mu majyepfo mu karere ka Huye ikigo cya Petit Seminaire kubera imikino yo kwibuka no mukino wa volleyball izwi nka Memorial Alphonse Rutsindura irimo kuba ku ishuri yayo ya 19.